sọ̀rọ̀ ní pé mo ká ya lórí ibi tá a jẹ́ kọ́ ti ra ra tó jẹ́ ọdún tí ìlú sọ́kò yìí ní má a ṣe ṣe ìta owó àti bí ra ní wọ́n ní ṣe jáde bẹ́ẹ̀ ni tí mo kò tó gbàgbé ṣá kú ìmọ̀ yẹn ní wọ́n lè mú sí pa ìlú yẹn ọ̀rọ̀ kò tó ọmọ ìlú yẹn ló bí sí níbi tàbí àjò ìkàbà ìgbàgbàza ohun àlọ́lé ló kò tó mú sí ọ̀rọ̀ àwọn jésù mú sí ibi ìṣirò ìmú sàkó yìí fún ìṣòro tó ga ló sá kú ìṣòro tó ti sá bí láti yóò ga ní èso bí sí níbi tó jẹ́ ọ̀rọ̀ yìí lọ tí kò ní ti máa yára àjò tó sá bí yé. Baba nimwe ni mu cyo twanga ibyaha byacu kugira ngo dushobore kumva ijambo ry'Imana no gutura igitambo cy'Ukarisitiya umutima usukuye. Nemereye imbere y'Imana ishobora byose kubera ubusinga bwawe.
Yeah.
Thank you.
nyagasani n'imitekerereze yawe yongeye ku isi hose maze rero ujya mbere mu rukundo kumenya kwa kwacu Francisco n'umwepiskopi kwa wacu Sebiliyani Nzamwita n'abatoye umurimo wa Gitari bose. Nibuke kandi umugore wawe Patrice Dushimimana wishakiye gushyira mu rwego rw'isosiyete y'ubuzima zirimwe ukomezemo inzobere zawe kugira ngo umurimo mutagatifu umushinze azabashe kurangiza abifashijwemo n'imbaraga zawe. Nyagasani umuyoboke wawe Padiri Jerome Abiti akava kuri iyi si nyagukora y'ubumwe n'umwana wawe urupfu umeze nk'umwe dore no kumwishushanya mu izina rye. Thank you.
isagamba ryayo turakwinginze ugirire iki gitambo tumaze gusangira maze umpe guhora ibitunganye no kwigisha ukuri kugira ngo mu byo nkora no mu byo nigisha fasha abakwemera kumenya ubuntu bwawe kurushaho kubwa Kristo umwana wawe n'umwami wacu wemwana mugategeka na munyakari w'umutagatifu umubwiye urabisimbura iteka. Muri ibyo bihe bikomeye cyane twanyuzemo ariko byaguma mu rugo twabayemo nyuma y'ukwezi kumwe tuvutse gusa abakirisitu bakatwereka urukundo rukomeye n'ubutabazi bwa kivandimwe ari nabwo butumye tubasha kuba tugitera agatambwe tukaba tutazigera duhemba kubibashimira. nyuma y'amezi icumi gusa paruwasi yacu ishinzwe n'ubugwate yakoye patrike Dushimimana uvuka mu nama ya Rushasha mu muryango remezo wa mutagatifu Gabriyeli sikurisari ya Bukarange santarali ya Mubenge paruwasi Murindi yabaye padiri Patrike Dushimimana. Nubwo koko Dushimimana tuvuze impundu n'ibyishimo byinshi. Basaba kandi gukomeza kumusabira bazabinore yizihiye Rurema ubuzima bwe bwose. Mwana wanjye uzaharanire gusa na Yesu Kristo wagukunze akakwegukana burundu aguma kugira uruhare utasabye murakoze murakaze. Mwamugeze igihe akaba akigomba kumureba akaba yaje kuba umupadiri mwamubona mwese mu ishuri ry'Imana mwese mwarakoze cyane mwakoze kumureba nanjye mwamureba kugenda ugende neza azaba akeneza kuzura. Uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo, ni umunezero, ni amateka ku Murenge. Abakristu ba Paruwasi ya Murindi ibyishimo nk'ibi babiherukaga mu mwaka ushize ubwo twari kumwe na Padiri Pierre Celestin. Murindi rero Imana iragukunda. Ibyo kubunza imitima byageze aho twumva igisubizo, twumva turahumurijwe, nuko tugaruka gusenga tubona misa, hanyuma tuza kumva inkuru nziza ko noneho bishoboka ko ubusaserdoti bwatangwa. Ndagira rero ngo ndashimire maze nsabe Padiri Patrick ko yakwihangana akageza ijoro amugezaho ubutumwa bw'abakristu ba Paruwasi ya Murindi. Padiri Patrike rero abakristu ba Paruwasi ya Murindi baragukunda. Turibuka uhagaze hano tugufitemo ndabasekera no kumva utabibona kubera umwanzi w'iby'isi. Ariko kuko wapadiri mukuru Paruwasi ya Murindi urabizi ko tugukunda kandi urabizi ko na Patrick yaguciye mu maboko akaba n'umunamaziriye umusaza w'umugaba Imana n'ubusa turagushimira kandi turasaba abakristu bose kutugushimira. Kenshi nubwo umwanya nk'uyu nguyu ushimira Imana nkajya mfashe igitero kimwe nshimira Imana
Hari hari mama wa menshi
byari bigoye kubera ubuzima ariko uratwaza uragenda amahoro akujomba urihangana none umuhigo urabesheje ushima imana yakwigombye izanakuherekeze mu butumwa uyu mukecuru Floride bamutina nawe yaratwaje nubwo bitari byoroshye nyogokuru we nyagasani azakwiture natwe ntituzahwema kugusabira sinabona icyo muha nawe murabyumva si byo se kuko ntacyo adafite uretse kumusabira gusa hari ibyo nakoze nibura nk'ikimenyetso cy'ishimwe birumvikana n'umuryango baratambuka maze bahagararanye hano hafi kugira ngo mbone uko mushimire iri ngiri ni nk'ikamba nakabambitse ariko ikamba ry'uko mwabaye umubyeyi koko ubibwiye ugire neza uzira nabi wowe dushima ugwiza ishimwe nidore shenge shema gihwacu urabe rugwi mbe rugwi rugwi urabe rugwi ruse na rugwiza urabe gikundo ruse na rukundo ugire neza uzira nabi yo dore ubaye intore y'imana sinkuba nk'imvura amahindu isaha nigera nakura sinseze nzasubira nayo dukesha ibi ngibi iyo dukesha ya tariki yo ku ya 8/12 kandi dukesha no kuba turi hano kano kanya nkaba mbashimira kandi mu mwese mwaje kugira ngo dufatanye kandi dukomeze kwizihirwa ndetse no kuryoherwa n'ibi birori none rero nkaba nkomeza no kubifuriza kuryoherwa ndabona abenshi ariko mukinikiza gufungura ariko kandi nk'uko mwabibonye wa mwamikazi twambitse ikamba ushaka kumuherekeza kugira ngo nawe tumugeze imuhira ataza kuvaho anyerera na ka kabando tutamusigasiye kubera yuko yashyingiye kiliziya kugira ngo tumugezeyo hanyuma ubundi nanjye nyine ngaruke mu rwanjye mu rwacu sibyo ubwo rero ndagira ngo mubinyemereye mbahe umugisha ariko
mukomeze mwicare mugubwe neza mufungure kugira ngo ntagenda n'abahaye umugisha kuko hari abo nshobora gusanga batagihari hanyuma ubundi nifurize n'abari buze kutarara abatararara kuza kugira urugendo ruhire abanyakinihira nimuza kugenda ntaragaruka muze kugira umuhanda mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nyagasani yedawe Imana nyir'ubutagatifu tugutuye aba bashyitsi bahire ndetse n'abasangwa ngo ukomeze ubahe umugisha wawe ubahe kugubwa neza kandi abari buze gufata ingendo ukomeze ubaherekeze nk'uko wabaherekeje ubwo bazaga maze baze kugera imuhira amahoro umugisha wawe kandi ukomeze ubaherekeze mu buzima bwabo bwose ibyo tubisabye kuba umwana Yesu Kristo umwami wacu nyagasani Yesu nabane namwe ushobora byose nabaho umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu murakoze cyane abasangwa beza ariko nibyo nimo gukira mudusuhuze namwe mukecuru wa gavana wacu ahagurukiye nawe abasuhuze nayo ari kugenda imubwira iti ngwino unyegere ndashaka kubana nawe kugira ngo kugeza ibanga ryanjye nawe arayikundira koko yemera kuyegera abana nayo none muri iki cyumweru muri iyi minsi turimo kwizihiza ukuntu yiyemeje kuyirundurira akabuwa wamuhamahirero kamuhe n'ipfundo z'ubu basi baje abanyabuzare abanyamukanje kuva mwaka 2005 ari ku Rwesero imyaka myinshi yo kwiga ubundi yabara biga amashuri asanzwe amaze kwiga doktora irenzeho n'indi myaka imyaka itandatu yo mu Petit Seminari imyaka icyenda yo muri Grand Seminari zikurikirana n'imyaka myinshi mwategereje kujya mu bundi padiri kuri uyu musozi wacu wa Mukarange kugira ngo mvuge ko tubonye umugisha twajyaga tugize izindi ngabire dufite abantu bize dufite abantu bafite amashuri dufite abantu ba kaminuza dufite abakozi mu bigo binyuranye bikomeye abayobozi mu nshingano zinyuranye zikomeye ariko ngira ngo umurimo wo kuba padiri umusaserdoti iteka ni umurimo ukomeye cyane ngira ngo twishimire kuri uyu musozi wacu dufate tubyishimire ngira ngo rero icyo navuga kuri uyu munsi ni ukwishima kuko Patrick turamuzi igitambambuga tumuzi akura muri uyu muryango ubuzima bwose yanyuzemo turabuzi tubuzanyeho ariko Imana yaramutoye ishima ko mu bana bavutse kuri umusozi wose yaba uwa mbere ubonye ingabire y'ubusaserdoti Imana ihabwa icyubahiro tuyishimire maze rero aho twari turi hakurya ku murindi abantu bari bishimye cyane hari abanyamurindi hari abagatuna haba maya hari abarushake bari kumwe na padiri mukuru hano abavuye ibyumba abavuye i Kigali abavuye i Musanze abavuye hirya no hino mu Rwanda bari bishimye cyane ubwo tugeze i Yeruzalemu aho Patrick avuka kugira ngo dukwiye kwishima kurushaho kandi tugasaba Patrick kugira ngo azadufashe kuzamura ububyuke kuri uyu musozi wacu maze ijambo ry'Imana rihavugirwe imigisha ihatahe n'abatarashobora kumenya Imana bayimenye ndetse n'abandi bakijijinganya nabo bajye ku murongo abo byayobeye nabo baciye mu biganza byawe bashobora kugira ubuzima bwiza ukomeze kudufasha kwitagatifuza mu rugendo turimo hano wazane urukundo wazane gushyira hamwe wazane
gukora cyane bazana isengesho rituma abantu bava mu bindi barangaza bakore imana bakore imiryango yabo turifuza ko kuri uyu musozi wacu w'umukarange haboneka abagabo beza bafite abagore beza babanye neza bashyize hamwe bahari iterambere nicyo nyakubahwa perezida wa repubulika twifuriza kugira ngo tubyishimire kandi tubiharanire muri serivisi bamufashe nyuma atufungure ku mugaragaro ibiribwa n'ibinyobwa n'imigisha na shwekuru na padiri mukuru ariwe mubyeyi we